Byabaye se bamufatiye na Kanyange Noheli. Ngaho nyumva. None Noheli ejo bundi, ejo twari turiyo se. Yego. Noneho Kanyange ateza ibibazo, aravuga ngo Noheli niwe wamushutse. Noheli. Ndakonfirima none Kanyange. Ariko Noheli aba yabyeretswe, ni porofeti. Ntabwo urazi ko Noheli buriya yujuje Ntabwo imyaka. aba yabashutse. Yego. Usanga Noheli yujuje imyaka y'ubukure, biraba birarangira. Noheli ntabwo ajya ashukana, nanjye yagira inama, ntabwo aranshuka. Iyihe nama? Ntabwo aranyobya, porofete. Umukozi w'Imana. Cyangwa se kano kantu Ntabwo kanjye face to face. yanyobya. Urabona ko byibura wagira ngo yotse iminsi 900. Yego. Ntabwo ari Urabyumva? 900 gusa, ongeraho itatu. Iminsi 933. Oya, ntabwo ari 903. 903. Ubwo ni iminsi 900. Guteranya n'umunsi wa mbere n'umunsi wa kabiri n'umunsi wa gatatu. Yego. Yes. 903. Magana Ni cyenda ukuvuga ngo n'itatu. rero twari uyu bawita ku kijita. Bawita umutanga. Uyu bawita umugano. Ntabwo ari umugano. Oya, umukindo. Oya. Umuseke. Umubirizi. Umubirizi ko mwarapfumaguritse. Ni umuseke. Wiki? Ni umuseke n'imbere y'Imana. Ahubwo ni ibisheke. Ni ukuvuga ngo rero ubwo ngubwo twari twaje kureba harya kariya kagabo bakita ngo iki, niba ari Dogita Dogita Singa. Ni Dr. Dogita Singa Yeah. TV. Ni ukuvuga ngo umuntu ushaka gukoresha amatelefone, umuntu ushaka gukoresha Mashini. zapfuye, Nyine pe. Umugore wapfubye, umuntu wagize gute, nimero Byose ze muraza By'abagore se kandi nabyo birimo. None se iby'amatelefone, Urapfubura Dr. Singa. Apfubura Tina. Yego. Bamwita Dogita Singa, niba ufite ikibazo cyose uzagenda akigukemurira. Oya, apfubura umuntu witwa Tina. Yego. Tina. Ubwo Tina ni mabuja wanjye, ariko afite umugabo w'ijeya uterura ibyuma. Yego. Twaje gusanga abantu baterura ibyuma, jefata ndushaka ntuzaterura ibyuma kuri gutya ngo ntabwo bajya bagira. Jita, ntuzaterure rwose. Yes. Ni ukuvuga ngo rero Imana ijye ibaha umugisha Abaye. kandi turabakunda cyane rwose. Turabakunda. Tukabakura umutima. Ebana. Tumaze gukora iminota ingahe, kamerama? Itandatu. Itanu. Yonyine. Wamuguka mwitungira. Yes. Weki. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe reka Ntabwo yantunga. Ni Ese ukuvuga ngo nditunga? njyewe ndashoje. Urarangije ubwo urarangije. Bagiye kwifotora ziriya numa. Inuma watwatinze. Twagiye. Jita, kubanza muha akapeso. Batazagushuka. Jita, mumpera akapeso. Oya. Ko ku ruhande bazi. Baragushuka rata. Umwana uramwana. Se bikore. Ntabyo. Ndisubiye bikore sate tukabikora. Ariko Jita yarahindutse. Jita wate Jita tukabikora. warahindutse pe, ku Ndagusabye. mugare yakwiba. Nubwo wama miliyoni. Umukobwa wese uvuga mubona nk'umujura. Jita wavuye muri telefone Nubwo tukavugana. wama miliyoni, njye nta mwanya njye Mani si ubwo wakwiyanga. Ngira ngo Ariko nuko njye- turi kuri kamera. Oya, ntabwo ari prank, mutagira ngo ni prank. Jita yarahindutse kuko Man, njye icyo gusa kuva ntabwo Diane nabikora. yamwiba. Ese nuko turi kuri kamera. Njyewe nubwo twaba turi inyuma ya kamera, bebe. Ngo iki? Bahora umbwira ko nzova gukunda cyane, wagira ngo muratingana, byaturutse ku gito kurya gukunda akanarira. Jita, ngenda ndagukunda, ariko ni ukuri. Oya, kuko nzovu Nubwo ubwonko bwikaraze, ariko ngenda ubona ukunda ndagukunda. nzovu Jita. Man, uriya ni umujama, ni umuntu dukora akazi kamwe, man. Ibyo hari ikintu abantu bitiranya, man. Niba twebwe duhura mu kazi kamwe nyine, kumva ngo iniga yanjye irazimye nese, niba duhura kuri terrain, Ni ikintu niba kiba mugenzi we kigayitse. yazimye, urumva Outfit. Urumva Bambaye neza byaba ari ibintu Si. bigayitse cyane. Ajyanishije reka. Reka twaje tubizi. Bereka bazimye kamera, tugende njye mu masengesho. Kwaje kwa pra. Wiki? Tugende ahubwo, tugende. Oya, aka Reka kanya umva, se. zimya kamera, zimya, zimya, zimya. Oya. Zimya, tugende, Nohe. tugende, tugende. Profete zabaye umugisha. Profete. Profete yabisengeye, yabisengeye. Nasubiremo isengesho. Profete nabise nabiha umugisha. Profete. Jita fuhira ariko. Banza ugaruke. Bansize njyenyine. Ubu nawe ngiye kwigendera. Ubu se koko baba abasazi. Profete, ngwino ubihe umugisha nubwo yagiye. Gusa ibintu biba bimeze neza. Umva umusengera bya nyabyo. Umva ngo nkwize ukuri. Njyewe nkubwize Pfukamaho, ukuri. pfukamaho. Buriya hari ibintu abantu batari bazi bagomba no kumenya. Sibyo? Wikanira ngo umugisha wundi ukinera, niko njya numva bavuga. Yego. Sibyo? Ya. Niba gitafata gushaka nagende, niba nta byagenda. Tugira ibintu. Njye bamubwire. Ngiye gusengera mu izina rya Yesu DJ Kristo. we. Sibyo? Ngira ngo ibintu bibashe kugenda Neza. Urareba hano DJ, man. Rero Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, twebwe ibintu tuba dukora ni Gabanya ibintu biba gato bifite petit frère, gabanya ni ibintu biba gato kabisa. ni ibintu biba birimo Gabanya gato icyo cyane. bita ki umutekano, amahoro, kuko twebwe murabibona nyine ko tuba twamaze kuhagera. Cyane. Hanyuma bamubwire urangiye we nagukunze. Wankunze. Biri mu isengesho tugiye gusenga. Niyo mpamvu ugiye gusenga ko uri umwana mwiza. Ego. Ha? Nasenga mu izina rya Umugisha Yesu. ndawucyuye, bro. Gabanyirije. Sibyo? Kugira ngo ibintu bibashe kugenda bimeze neza cyane, biri fresh fresh, birimo neza cyane. Banyarwanda, Abanyarwandakazi rero, Witonze gato. baritonze. Twagiye rata. Kuva ni ukuvuga ngo rero ikintu gihari nta kindi, vuga ngo Yesu. Jesus. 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 Jesus Christ. Haleluya. Hallelujah. Tugiye kuvuga imbaraga z'Imana. Telatos tidiminifo tenisango unidrai. Mini fork. Tekereboletaya. Mini fork. Ngo mini fork. Mini fork. Fork ya hese. None se kuri kuzana ibintu by'amafoke tugiye ku Wowe bari meza. kukubwira ibintu tugiye gukora bikomeye. None se kuri kuzana ibintu by'amafoke kandi tutagiye ku meza. Uretse gatoya uza sha mwana wanjye. Wiki. Ngiye kugusengera abazimu bose. Ni abazimu pe. Kamaze ngwino fata, ndumva icyaka kiranyishe. Oya, ntuyimaremo. Wanyweye amazi, baguha amazi. Amazi jewe ndi umuntu. Baguhaye amazi, ubwo ushaka gusomana nanjye ku icupa. Shyiraho nyine dusomane ku icupa. Ni ibyo washakaga. Uransengera. Hanyuma fata. Ni ibyanjye. Ego. Bimeze biteze. Bimeze bite? Ni Musije byiza. bya nyabyo, mubwire ko mubaze niba afite papa w'umwe n'iki n'iki, koko rwose ni wa muntu ushaka. Wiki. Ntabwo nabikorera hano hantu hasa nabi, ntabwo yapfukama hasi. Oya. Kuko yambaye neza Ntabwo pe. twashinga amavi. Oya, yambaye neza. Mana mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana ivuga bikaba, Imana ikomeye. Gategeka bigakomera. Imana ifite imbabazi n'urukundo, mu izina rya Yesu, uri Imana itabeshya. Iki? Peneto sti enima. Foke. Riya satiki dibini fo sango winidrai mando winima. Ndasengera uyu mwana ngo mukize imyaku, Imyaku. umukize indaya, umukure mu buraya. Oya, karare hanze. Umukure mu Ntabwo ndi indaya. Gahunda. Nose warabiretse. Mise mbivamo. Urabivamo se? Ubwo ubundi wari Oya, ubirimo. mbivuyemo. Uri kubeshya Imana. Kandi Imana nta Kubeshya kintu se gute? ibitazi. Ndagira ngo Nta kintu Imana ibitazi, ariko uri kuyibeshya. Indaya mwararanye. Nyine se si nk'ibyo byose. Njye naranye nawe. Ndagira ngo njye mukure mu buzima budafatika. Uyu uri kubeshya ibintu by'ibirasi, Imana irabizi. Hari umuntu waguterese aragusaba, ariko ntabwo wamuhaye, byagenze gute? Ntabwo namuhaye. None se byavuze ko ndi indaya? Nyine urumva iyo uganira ikiganiro cy'uburaya. Kandi porofe. Niyo utabikora. Ukunda ibintu by'uburaya nubwo uri porofeti. Mbese uri kubeshya Imana ngo ndi indaya? Ntabwo ndi kubeshya Imana. Oya. Imana ibibizi byose. Mumvugire ngo Imana. Imana. Mumvugire ngo Imana. Imana. Mumvugire ngo Imana. Ariko ntukayibeshye. Mumvugire ngo Imana. Imana, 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 Imana. Ngo iki? Bambaye ubusa bagira gute? Abanganya amannyo. Barogana. Barogana. Ntabwo garana abantu. Ndigana nawe se, ntabwo tureshya. Waranareshya nawe. Yes, wagwanire ama people, reka nizere ko mumeze neza guys. Kandi amahoro. Ngo iki? Ari kumwihisha se? Iki nta kibazo mfite na Gita. Nose kubonye njye mpari yiru twakoranaga neza, ariko kuki uje akiruka? Aba abantu b'abagabo buriya nta kintu bajya bapfa. Ngo zo kwirukanka cyane, sinzi ibinagiyemo. Ari muri siporo. Oya, nta Arwaje muntu cese. arwaje. Nta muntu arwaje, ahubwo reka Gita views naza kigira. Ibyo umenye. Niyo mpamvu ubona abantu batakimuhamagara cyane. Views ze zigereye mu Agiye majipo. kuba umuhanzi. Ziri mu majipo. Kwa Diane. Rero niba diri z'umuziki Abana mu majipo, baracuruza hirya nta cyerekezo hino. cy'ubuzima afite cyo kugira ngo abe yagera ahantu kure, ntibyakunda, sibyo? Kugira ngo wemere ko twebwe turi ba munyakazi twiteje imbere. Ubu ndaza gukora ikindi kiganiro nambaye iki? Nambaye n'ishati, barazanye imyenda ibiri. Urumva nk'uko Nyababondo, kugira ngo mwene ko ari munyakazi, mu kanya nagera hajya ari bukure iki muri mupira akore. Nashatse Rero, yakorana n'ibondo ubu ryonyine. tuvugana ngiye ahantu bita kuri mukayakorera kwa boss ku kazi, ubu tuvugana mu kanya. Bose se ntabwo agira icyicaro? Bose nta cyicaro agira ko Ubundi utavuga ahantu agiye. ugiye. Harabura ibintu. Mu gihe umuntu agiye rero, ni ukuvuga ngo rero hanyuma urifuza umukunzi. Ah, ntabwo njya nifuza. Ntabwo arabahakaza, yarabashyize mu bihano byose. Ntawe njya nifuza. Ntawe njya nifuza. Ibintu byose twarabihawe. Ariko uyu mwana Twabihawe na ndashaka Rurema. Abantu mumbwe niba uyu mwana ari mwiza, nzamukoresha mu ndirimbo yitwa Ikibasumba. Oya, Zenguruka bakore. Ikibasumba se, ikibasumba kiba inyuma. Wajya ngo wicaye muri gome. Mu myonzi ndanyonga. Iyo taye. Jya kuri mubyine. Eh. Jya kuri mubyine. Turabyinana. Nyine byina ndebe. Byina nanjye mbyina. Dore wa mugabo wafunganywe na Kabila Nyamabondo. Gira nanjye we mbyine. nawe waratambutse. Gira Muzehe, nanjye mumeze neza? mbyine. Mushuti we mwafunganye Nyamabondo, mwafunganywe, ubu yiteje imbere, ugeze kuki wowe? Ngwino hano muzehe. Aracyari inyuma nk'ikoti. Muzehe. Nyine ririmba Reka mbyine. tuganireho gatoya iminota ibiri. Ririmba mbyine. Byihore n'ubundi wabyaga, ntabwo uriya musaza ajya kuri kamera kuko yakoze ibyaha byinshi. Niyo mpamvu atagiye. Ese ko utaririmba ngo tubyine? Aha. Niza nanjye numveho. Nazi siwumeho. Bazaga bavuguta, bazaga batereta. Ariko wigira gutya. Bagira gute se? Eh, Twagiye. ongera. Nkunda rusikana sana na kandi kuva zamani sana. Hey, mamiyo, mamiyo, mamiyo. Eh, Ariko ne kugira ngo ujye kubyina mu tubari nkaba mutabizi. Ngwiki? Byarananiye man. None ko atabizi. Ahubwo se porofeti uzi kubyina zino mbyino, ngwiki? Byarananiye. Njyewe urumva nta mukiri ubyina nabi, ariko nta n'umukiri ubyina nabi. Njyewe nibyo mba. Nta mukiri ubyina nabi, muzabaze. Ubwo ejo bundi nasohokanye n'umukobwa mwiza pe mu kabari, si ukubabeshya. Turagera tugeze mu kabari, umukobwa mwiza yari yambaye neza. Mugura ibipirimusi bitatu arabihorobya. Nta mukobwa unywa Primus, nta mukobwa wa murumurimo. Bageze mwagiye mwinywera udukoka. Amaze kubihorobya. Wagiye munywa agakoka, wagiye bagurira koka. Aravuga ngo ngurire iki? Ngo wine. Abamuguriyemo agakombe ka wine. Yahise amuntwara. Kagura angahe? None ukuvuga ngo uri umukire, ngo nta mukire ubyina nabi. Turabakunda rero, Imana ibahe umugisha. Ah, Rero wa mukobwa wanjye ntongoje. Dore nguwo mbaho, it's okay. Nyamabo, tugende. Mwana benshi bose. Umwana tuzi we. Karitsiye abantu mwayibonye? Mwabonye karitsiye aha bahita mu Kamenge. Kandebe ino boro umaze gukora nyamara. Ahangaha dore ni mu Kamenge kabisa. Ah, salamu musaza. Wagwan, wagwan.